twagiye kubona tubona imvura iraguye, amazi aturuka iryiriya mu izindiro amanuka hano kuri aka gasozi, nava hano mu Masizi ye mu Kariza ruguru aramanuka ahita nayakomeza mu muhanda asahana. Nitwa Munyankumburwa Jean Damascene, nkorera hano muri uyu mudugudu wa Zindiro mu kagari ka Kinyaga mu murenge wa Bumbogo akarere ka Gasabo. Ubundi twari dusanzwe dukora nta kibazo. Muri iyi minsi rero hari umuntu waje avura hano hepfo imbere yacu agiye kubaka sitasiyo, noneho tugiye kubona tubona baraje bashyizemo abakozi hano imbere. Tubabaje batubwira ko ngo bari kongera ngo mbere kugira ngo ruhurura ngo ugere neza bazashaka kujya acishamo amazi. Hakaba hari indi ruhurura yari hari hirya yacagamo amazi harimo n'amabizi buriya nayo arimo hasi, araza bahita bafata ya mabizi barayatsiba ruhurura barayifunga kugira ngo icyo yashaka ngo kwari kugira ngo ruhurura idaca hagati mu kibanza kimwe. Ejo bundi rero mu byo kuwa kane kuwa gatatu nibuka neza nibwo haje katerepirare ifata ka kabande kari karimo hagati naho ya mabizi yasohoreraga y'amazi bahita basiza bazana ibitaka bararunda bakora umusozi. Ejo bundi rero kuwa gatandatu mu masaa sita saa saba nibwo twagiye kubona tubona imvura iraguye, amazi aturuka iryiriya mu izindiro amanuka hano kuri aka gasozi, nava hano mu Masizi ye mu Kariza ruguru aramanuka ageze hariya abura kubera ko horizon yakoze akantu gatoya ko kugira ngo amazi yinjiriremo ahita nayakomeza mu muhanda asahana. Kubera rero ka gasozi bagatsibye ka kabande amazi yahise yuzura bidutunguye mu minota nka 30 bayuzuye inzu ibintu byose birangirika. Nyuma yaho tubonye kuko yari arimo n'ibyondo byinshi biba ngombwa ko dushaka amatindo turatobora kugira ngo amazi abashe guca inyuma akomeze agende. Ubwo rero ibi ngibi twasubiye inyuma tukajya tubikura mu byondo tukongera tukoza, nibyo niko kazi tumazemo iminsi. Ibi byose ubu tumaze iminsi turi kubyoza tubisubizamo, naho ibishobora kwinjiramo amazi byo byagiye bimera uku nguku. Ibi bibazo bimaze igihe kingana iki kugira ngo amazi yinjiremo hano? Ni ibintu byaje umusejo bundi umusibeje usanzwe yaragwaga n'indi myaka nta kibazo ahari hasanzwe huzura hari hano hirye mu kamu hano mwabonye ruhurura hano ntago byahageraga kuko ho nta nubwo hangiritse cyane ubwo gukora ko barasatuye ahangaho ntabwo maze yererekeza hagera. Ikibazo kibaye kubera umukire waje afungura hari yarangije arafunga kugira ngo ibikorwa byo bibashe gutungana. Ni biki byangirikiye? Hari amasabune ibintu bimwe byinshi byaragiye nari nabikagamo haraguru byo nabaga ntaratangira gucuruzaho nagiye kuko amazi yahise yinjira ahita yinjiramo ruguru njya kubiterura kugira ngo mbishyire ahagana hejuru. Hano hari harunze imiceri hariya yari hari imiceri n'amafu byose. Ubwo rero amazi yamaze kugera muri hafi muri metero amaze kuzura mu nzu bitangira kujya bisohoka ntangira kurwana n'urugigo nkinge biranga njya guterura ibyari biri mu nzu bimwe mbishyira hano hejuru mbiraho mbishyira bimwe birangirika wabonye ko bimwe twagiye tubijugunya kubera ko amwe amazi yarabitwaye ibindi nabyo tukabona nk'imiceri n'amafu ntacyo byatumarira tukabijugunya. Bimaze kwangirikira muri ibi ngibi byose bifite agaciro kangana iki? Mbese mbona ngiye mbona ubu ngubu maje guhomba amafaranga atari munsi ya miliyoni. Hanyuma ni iki wifuza? Nimba leta ishobora kutureberera nk'abaturage kugira ngo tubashe kugira ubuzima bwiza yakabaye irwana n'uko tudashobora kurengana ikadufasha ikaba yadukurikiranira ikibazo kuko niyo itureberera.